Yesu ashimwe. Imana iduhana umugisha. Amazina na Apotre Clemence Uwamahoro. Nongeye gushima Imana kubw'umwanya mwiza yongeye kunyemerera kawumpa wo kugira ngo nongere ngire icyo nganira n'abakobwa ba Yesu. Katubanze dusenga Imana. Data ndagushimye, ushobora byose kandi urihagije. Ngushimye neza n'urukundo rwawe. Turagushimye rero kuko uri Imana idukunda kandi ukomeje kuba hafi y'abo bakobwa, ubitayeho, ubazirikana, urushaho kubereka indorerwamo yawe kugira ngo bireberemo. Ndagushimye rero ko nabo wabahamagaye kandi bakaba bagufite inzara n'inyota. Gushimiye kubw'uburinzi bwawe ukomeje kubashyiraho no kubitwemerera kuvugana duhumeka umwuka w'abazima. Warahabaye rero ntacyo twagushinja. Ngaho nshoboza muri byose ibyo nshishama ari byo mbabwira, kandi nayo imitima yabo ibyakire bigire umumaro mu buzima bwabo. Urakoze, ndagushimye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ihabwe icyubahiro, bakobwa beza aho muherereye hose. Nzi ko Imana irushaho kubarinda. Buri wese ntacyo yayishinja, afite ubuhamya, mufite ibimenyetso birenga kimwe yuko Yesu yabagiriye neza kandi akibagirira neza. Tuyishimiye yagejeje ikora ku buzima bwanyu, ari nayo mpamvu tubifuriza ibyiza bisa biva hera h'Imana. Uyu munsi turaganira ku mutwe cyangwa se topike ivuga ngo inyungu zo gusenga ukiri umukobwa. Yes, inyungu zo gusenga ukiri umukobwa ni nyinshi cyane, rwose. Iyo usenze ukiri umukobwa birakurinda cyane amabereho ya gikobwa. Ugira ubudahangarwa, kamugite gutyo nuko, gira uburinzi, gira igitinyiro. Umukobwa usenze ntabwo ashukwa cyangwa ngo agwe mu moshya. Ibibonetse byose abandi bajya bagwamo. Muri bakuru ndabizi, mvuga namwe muri bakuru, hari bagenzi banyu bajya bateshuka. Hari na benshi bitirira ko basenga badasenga, ariko Yesu ndamwemera, yaravuze ngo tugenda tubamenyera ku mbuto zabo. Imbuto zikagira igihe rero zikagaragara, tukamenya ko koko yasengaga. Hano rero turavuga ku nyungu zo gusenga by'ukuri no mu mwuka, wiyeguriye Imana ukiri umukobwa. Yego, aririnda cyane umukobwa usenze mbere, agira igikundiro, areba kure. Yego, izo zose ni inyungu. Hashukwa ngo umuhungu azamushuka ngo dore imodoka, dore ibikingwa kiranza kujyana he? No, abafite andi maso y'umwuka, abafite ibanga, abafite imbaraga zimurimo zimuyobora, ntago abakiriwe ngo yigenge. Aho imbaraga z'Imana ziri rero ntakihavogera. Yego, igikundiro kirizana, kiba gihari rwose. Imana iba yakiguhaye. Nubwo kiba gihari, abaje bose bagikurikiye si uko baba bari mu bushake bw'Imana. Niyo mpamvu umukobwa usenga inyungu yindi amenya ubushake bw'Imana ku buzima bwe, aranyurwa muri byose. Ntarebera mu mubiri, ko nababwiye ntarebera mu mubiri, areba ukundi cyane, ntagendera mu bigare. Turagenda gake tubiganiraho, mwumve inyungu ni nyinshi nanone wazihondura ngo azirangize. Kandi amenya ibimufitiye umumaro, agira ubwenge mu byo akora. Umukobwa usenga Imana agira amahitamo meza, yihesha agaciro. Ntabwo abasore rwamukurukaho ngo baraho mukabakaba bamuhamagaye ati ndetse abantu ko ubuhungu jana. Ntabwo umwami umurimo yamize, ntabwo amwemerera, arafuha, aririnda, akarinda n'ubuzima bwe, akarinda n'umubiri we, akamenya ko ari urusengero rwa Kristo. Umukobwa nk'uwo niyo atambuka aramenyekana, no mu mvugo ze aramenyekana. Hatwarwa n'aya matirimi no gucikwa kose. Ni ukuri bakobwa, murushaho kwiga gusenga na mbere y'uko mwinjira mu rushako, na mbere y'uko mutera izindi ntambwe. Umukobwa usenga agira inyungu cyane no mu kazi aho ukora, uremerwa n'ibyo ukora, Imana ikabigushoboza, bakabakurikana n'abandi wo kakagumamo. Ntabwo bose amushuka ngo mpa ruswa y'igitsina hoya. Izo ni inyungu zo kurinda ubuzima. Hano muri Bibiliya mu gitabo cyo kubara 27, ni ngombwa ko n'ijambo turishyiramo kuko tuba tubereka ingero. Ni umurongo wa mbere kugera ku wa 9. Hano tuhabona abakobwa ba Sarefati ngo Uwiteka acira urubanza. Acira abakobwa ba Sarefati urubanza. Aba bari abakobwa b'uyu mugabo. Reka dusomeho ijambo ry'Imana. Maze higira hafi abakobwa ba Sarefati mwene Heleri, Heferi wa Giliyadi na Makiri wa Manase bo mu muryango ya Manase mwene Yosefu. Aya niyo mazina y'abakobwa ba Sarefati: Mahira na Nowa na Hogira na Miruka na Tirusa. Urumva abo bakobwa murabumvise, bari abakobwa, ntibatubwiye ko bari abamama. Bahagarara imbere ya Mose na Eleyazari umutambyi n'abatware n'iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Baravuga bati: data yapfiriye mu butayu kandi ntiyari mu iteraniro cy'abiteranije kugomera Uwiteka bafatanije na Kora, ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe kandi ntiyabyaye abahungu. Ni iki gikura izina rya data mu muryango we? Nuko atabyaye umuhungu.
uzaduhe gakondo muri bene wabo wa data. Mose ashyira Uwiteka urubanza rwabo, Uwiteka abwira Mose ati, abakobwa ba Selofehadi baburanye iby'ukuri, ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se. Uzatume baragwa gakondo ya se, kandi ubwire Abisiraheli uti, umuntu napfa adasize abahungu, muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Nadasiga umukobwa, muzahe bene se gakondo ye. Amen, amen. Bakobwa beza, ndumva iri jambo musanzwe murizi, ariko ribaye ngombwa ko rigaruka kugira ngo tuvuge ku bakobwa basenze bisobanukiwe, baburanira gakondo yabo. Mwabonye ko n'Imana ijya ibashyigikira iyo wisobanukiwe ukamenya neza icyo ushaka, ukamenya kuburanira gakondo yawe. Yes, umukobwa usenga areba kure, akareba amateka yanyuzemo cyangwa ababyeyi banyuzemo cyangwa mama we, akareba inshuti ze, abavandimwe, uburyo ki bajya bahura n'ibibazo mu buzima. Hari abajya bahura n'ibibazo bagatwara ibinyendara, abandi ngo zikabananira bishyingiye. Wahora akora atansiyo yo kwirinda, iyi kaba nayo rimwe mu nyungu imurinda kugira ngo ejo hazaza he hazabe heza. Abakobwa baraburanye bandika urwandiko. Mose akiri ugeze imbere y'Uwiteka ntigeze yikebagura. Uwiteka yahita amubwira ati, waburanye iby'ukuri. Umukobwa uzi gusenga aba maso kandi akegera Imana adafite ipfunwe, akaburanira ibye, akasaba Imana ati, Mana uzankurira ibi, naririnze uzampa urugo rwiza, kandi Imana ikabyumva ikabikora rwose. Reka dukomeze, ntituri buhatinde. Twaberekaga ijambo ry'iki ry'abakobwa b'abatsinzi bisobanukiwe. Burya ufite ibyaha utanasenga uri umunebwe, ibere mu byawe ntabwo watinyuka utyo, kuko utinyuka hari imbaraga zikurimo zo gushira amanga. Ntabwo umukobwa rero usenga yatekereza kwishyingira, icyo nayo ni inyungu. Komeza yirinda, agategereza igihe cy'Imana, amenya icyo ashaka, ntahubuka, ntahubuka rwose, wagendana ibanga. Haleluya. Agendana ijambo, abazi neza ko atazakorwa n'isoni. Izo zose ni inyungu ku mukobwa wasinzi. Hari byinshi abandi bagwamo, hari byinshi bibakereza uyu mukobwa atajya ahura nabyo. Yego, nko mu gihe cyo gushinga urugo utaranarugeramo, kuko ubireba muri vizio, umukobwa usenga abigiramo inyungu nyinshi. Ikintu cya mbere, nabonye Imana ikurikirana abakiranutsi, igakurikirana abantu bayiba hafi ku manywa na nijoro, bayitakira intore zayo. Umukobwa usenga Imana ni nayo imuhitiramo. Iraguhitiramo kuko tuzashaka ibi bizagenda gutya, ariko uri inkora mutima ko ngo abiringe Uwiteka ntibazakurwa n'isoni, kandi ntibazamwara na gato. Uyu mukobwa rero Imana ubwayo imuba hafi, ikamuhitiramo umutwaro umukwiriye. Iyi ni inyungu idasanzwe y'ubuzima, ya future, y'ejo hazaza. Umukobwa wasenze ategura urugo rwe hakiri kare. Iyo usenze mbere, buriya wereka Imana urubyaro, ejo hazaza, urugo ruzagenda gutya, umuryango nzashakamo Imana, ku buryo usenga ureba kure kandi ukagura imbago. Bityo uko warabisengeye mbere, umeze nk'uharura umuhanda, binjiye mu rushako rwe, hari bimworohera, hari byoroha, hari byikora. Yajya kubyara, Imana ikamuha hungu kobwa, Imana ikamurwanirira, ikamuha abana b'imigisha. Haleluya. Abana iguhaye inyurwa nabo, kandi bakabyarira igihe. Hari intambara ikurwanirira, nshuti. Gusenga mbere ni byiza, gusenga mbere ni byiza, birimo umumaro. Ntukifuze gusenga ari uko wageze mu bibazo, ntuzifuze gusenga ari uko warukandagiyemo. Senga mbere, naguhishurire, iyo nayo ni inyungu. Umukobwa usenga Imana, niyo haje umusore kumurambagiza abivanga adakiranuka, ahita abirabukwa, arasenga akegera Imana ikamuhishurira, uwo mutego akawusimbuka, nta byamwiyoberanyaho, nta byamwishushanyaho. Mu izina rya Yesu Kristo, mubyumve neza abakobwa, murushaho gukunda Imana no kuyegera. Niba mushaka ubwiza no kudapfa, bishakishe gukora ibyiza mudacogora. Imana izabagirira neza, kandi izabana namwe, zabaha igikundiro. Kureho ibisuzuguro, kureho ibakurikirana bya karande, kureho imivumo yo ku mpande. Umuntu ahura na byinshi. Kobwa benshi murabona barahari n'ibishobozi, kandi ntibashaka, kandi babengwa rwihishwa. Mwambare imbaraga zo gusenga, murabubonamo inyungu ikomeye cyane. Ngutakurusha gusenga ntakagutera ubwoba. Gusenga bifite imbaraga, gusenga bikingura ijuru, gusenga birabohora, gusenga birakingura inzugi zose zananiranye, gusenga biguhuza n'ubutari guhura nawe. Haleluya. Gusenga bihoza amarira, gusenga birakurinda kwikorera amaboko, gusenga bizakurinda gusenyera igihe uzashaka, kuko izakubera amaso ntabwo yakubakira ngo gusenyere. Gusenga bizakurinda iyo mitego y'abarozi. Hari imbaraga zo gusenga, twarabibonye. Haleluya. Gusenga no kuganira n'Imana ukayibaza amakuru ikayakubwira, izo ni inyungu. Umukobwa usenze hakiri kare amenya
gahunda, amenya uko agenda, amenya ibyo agiye gusanga mu muryango ashatsemo, akamenya uko yitwara muri bo, bikamurinda intambara. Turacyakomeje. Umukobwa wasenze agira urugo rw'umugisha, urwo rugendwa, urugo byungura umuryango. Ibyo akoze mubera byiza. Umukobwa wasenze Imana, Imana iramushyigikira, iragutambagiza ukishima. Umukobwa wasenze Imana arokora umuryango, tuma amateka ahindurwa. Ye mukobwa, watuma amateka ahindurwa n'igihugu kikabona amahoro ku bwawe, kuko burya amahoro ava mu rugo. Ruzima, urwo ruzima ruva ku mukobwa wabaye muzima. Esteri muramuzi, ntabwo turi busome cyane. Yari umukobwa w'umunyagano, yibikaho amasengesho, yibikaho ibanga. Imana ntiyamuhaye umwami, ntiyamuhaye umugabo w'umwami akamushaka Vashiti akava mu nzira. Ni ukuvuga ngo iyo wasenze Imana hakiri kare, hari ibyo yigiza ikaguha iby'umumaro, ikakuzamura bikagutangaza, bigatangaza n'abandi. Murifuza ingo nziza, mwamunabishaka. Imana wampaye umugabo uzakijijwe, wampaye umugabo rwose mva amazu, amamodoka, buri wese afite amahitamo ye, nibyo mugisaba. Ariko nayo ije kureba, ishyira mu gaciro ikareba, ikareba ko bikwiriye, ikareba ko wabisengeye. Kuko mu ngabo mubifite mu 2007 ifite bitarapfukamira bayari, harimo umugabo muzima, irabafite, irabafite. Esiteri yabaye umugore w'umwami, aho umwamikazi, amateka ye murayazi. Wenda mwebwe n'abadafite amateka agera kuri Esiteri, bari impunzi ukuntu bambese banihisha badashaka kuvuga ubwoko bwabo, ariko imbaraga zo gusenga, haleluya, ayiwe ziramuzamura zimugeza kuri umwamikazi. Yabaye umwamikazi aba igisubizo, inzandiko zirahindurwa. Ayiwe umwami arigarura, yivuguruza ubwe kubw'imbaraga zo gusenga k'umukobwa. Ayiwe mbega Imana bakunda bifuriza gusenga. Ayiwe aho umukobwa yasengeye agira amavuta ya rukuruzi, Esiteri yari ayafite. Mwami akimubona mutunga inkona, ayo ni amavuta ya rukuruzi atava mu yo twisiga, atava mu mapudere twishyizeho cyane, atava mu mafondete. Ibindi turibeshya, si mu gasatsi kurahazamo udututu ko byukunga ukagorora, no, ibyo byose ni byiza, ariko bitwibyongeyeho amavuta y'Imana n'imbaraga zo gusenga. Haleluya, iguha ubwiza, uranyurwa, wumva uko Imana yakuremye ari uko, kiyakira kandi nayo iguhitiramo neza, ntigukoze isoni. Haleluya. Umukobwa wasenze yifuzwa na bose, avamo umugore w'umutima, ararwubaka nta rusenya. Bisobanuye neza ko umugore mwiza abanza kuba umukobwa mwiza. Inyungu zindi Imana iramwubahisha, ikamuhesha byose yifuza, iramurwanirira. Bakobwa bacu beza, ndabifuriza kwibikaho amasengesho mbere y'uko tera intambwe y'urushako. Bituma iyo mwinjiye mu ngo zanyu mwubaka neza, pana kwinjira mu rugamba, ugasa nk'aho mugiye guhangana n'abanyoko bukwe n'ababara mu kazi banyu. Aho ugeze uhosha intambara, aho ugeze haboneka amahoro. Ntabwo muzicuza kuko mwa mwarabisengeye mbere. Ni byiza gusenga mbere, tegure ejo hazaza hawe. Zaburi 91:14, izi ni inyungu zo gusenga tukiri kuvuga. Zaburi 91:14, aha haravuga ku muntu wasenze wegereye Imana. Ni mu ngeri zose, ntihatubwira ngo umugabo, umugore, oya, ni twese. Kuko yakunze gukiranuka, nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyamaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Yesu uraduhana umugisha abakobwa, turangwa ijambo rimwe ku munyabwenge riba rihagije. Inyungu zo gusenga zo ni nyinshi, nshuti zanjye, zigutambutsa aho utari gutambuka, zikwinjiza aho utari kwiyinjiza, zikugeza aho utari kwigeza, ziguhindurira amazina n'amateka. Ntabwo ni ukuri Imana iba yiteye aho wavutse cyangwa ibyo wanyuzemo, pfa kuba winjiye mu mbaraga zo gusenga. Inyungu ziza ari nyinshi ndetse ntizigarukiraho, no ku rubyaro rwawe n'umugabo wawe uzashaka, izo nyungu azifataho. Uwo munyamugisha nawe ukamubera umugisha, ukamubohora, ukabera amaso urwo, bityo bigatuma nta madivorce mukora, kuko uba waramenye ibanga ryo gusenga. Yesu abaha umugisha. Ndanezerewe cyane, nizeye ko Imana irubafashe, kandi muri bakuru, ndabizi musoma ijambo, abandi mufite imbaraga z'umwuka wera, nimukurikira inzira yo gusenga ntabwo muzicuza mu buzima bwanyu. Yesu rero abampera umugisha, ahaze kwifuza kwanyu bakobwa beza. Ndabasengeye mu izina rya Yesu, reka imbaraga z'ijuru zibamanukire mu gihe nk'iki. Muhati wanyu si uw'ubusa ku mwami, nimutagwa isari muzasarura. Ndabaturaho ubutsinzi, ndabaturaho kubengukwa, ndabaturaho imbaraga zo gusenga, ndirukana ubunebwe ku buzima bwanyu.
rirukana ibicantege birangaza, rirukana inshuti mbi mu izina rya Yesu Kristo, mwitandukanye kandi mwakire imbaraga zo guhamiriza umwami wacu Yesu Kristo, mwibikeho imbaraga zo gusoma ijambo, mwongereho gusenga, abazi kuririmba mujye muririmbira byose irabikunda, bityo umwuka wera azaza ture muri mwe, kandi ejo hanyu hazaba heza, n'umurimo w'Imana ubona amahoro, korari muririmba muzigende neza, umurimo izabibahamagare mwose ube mituze, kubera ko no mu rugo bizaba ari amahoro. Mu kazi mukora ndetse n'igihugu bizagira umudendezo n'umutekano ku bw'abakobwa beza, n'ukuri Imana ibahe umugisha abakobwa b'umutima kandi mwirinda mukiranuka aho tubareba naho tutabareba. Amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, shalom.